Yo ntashari mfite abari inshuti zanjye biraho gusa bisanzwe. None se amaherezo azaba yahe? Amaherezo nyine azaba yo kumugira igihe nikigera nanjye. Uzi ukuntu mba numva nababaye. Ubabaje ni numva nababaye nyine kwako nanjye nawe dukundana ngo anzanire indabyo. Inzoga ngo ujye mu kabari wenda bwa bufaranga wakoreye ubutsinde yo uko bwa babungana kose ubukuramo umubare. Baba ntago ngo inzoga se? Ntago njyanwe inzoga wenda nk'akanoresi kamwe gusa nakanywa ariko mu gihe runaka nabwo numva mfite isesemi ariko bava singa nzinduka ngo ndajya mu kabari ngo ngiye kunywa inzoga ngo ndararakira ngo zitwa za harakijini ngo za rikeri ntazo nzi. Noresi nayo tugenda mu kwaga banyagaturi ku afite imisatsi araboshye imisatsi arapfumuza amatwi mbese ukabona bidahuye n'ibyo ukunda. Neza ntabwo ukunda abahungu baboshye imisatsi. Akaraka njye simbakunda. Njyewe rero Valentine ubundi naje Kigali mvuga ngo reka mpagase ningire icyo mbona nzasubira hehe iwacu. Ntago nazanywe n'ibibiri. Si ukuvuga ko urwo rukundo ruri rwo ntarubonye byanshimisha. Mana navuze ngo waritukuje ngo siko waje Kigali usa. Umva mana ni ukubeshya. Ufite ibirego nk'igihumbi abantu. Vava mukorogwa sindayibona n'amaso yanjye. Ahubwo kwa kundi kububaho udahinga wenda se utakijya kwahirira iyo nka cyangwa ngo ujye gukura ibijumba ukababona ko gake. Yego reka ngushimire kandi nguhe ikaze kuri Kido 250 kandi ngushimire wo ukomeje kureba ibyo dukora umunsi ku munsi. Nshimire abantu bari gukora subscribe, muri abantu beza cyane, Imana ibahe umugisha. Umunsi mwiza w'abakundana mwe mwese mudukurikira. Nizere ko niba udafite na sheri byibura umunsi wagenze ne uri bugende neza. Bava amakuru yawe? Makuru ni meza. Kutambaye si bya Saint Valentin? Aha ejo niwe nambaye imituku nariko ngira nkirwa nambaye imituku. Abandi ko bayambara uyu munsi ukabona yambaye ejo. Ntayo nigeze nambara. None se nta sheri? Mva nta sheri nawe. Ariko ndashimira abantu bagiye banyoherereza amafanta, bagiye bambwira kumpa indabyo nimugoroba, bubahwe abagiye banyushyirira moto nyine mbese bakoze. Hari n'uwo muhuye mu kanya uza kundeba mbona araguhagaritse ati reka nishyure iyo moto. Mbonye ari mu modoka aravuga ngo vavanga umeze uteni ndaho atamakuru nti ni meza ati bise mugiye kuririmba nitugiye gukora ibiganiro hariya ati reka nze nkwishyurire motari nuko. Eza nk'ibyo byakira gute vava? Nyine mba numva binejeje cyane. Mbese numva ko ari urukundo rw'umugabo witwa Yesu. Abantu barenga ijana ntibakubwira ko bagukunda. Urumva azaba yarabigize mu ruhare. Nta kuntu wabona izo mesaje zose udahata ari muri ya sheri ntago biba. Sha ntayo pe. Ntayo nta sheri mfite abari inshuti zanjye biraho gusa bisanzwe. None se amaherezo azaba yahe? Amaherezo nyine azaba yo kumugira igihe nikigera nanjye. Uzi ukuntu mba numva nababaye. Ubabaje ni? Mba numva nababaye nyine kwako nanjye nawe dukundana ngo anzanire indabyo. None zava kuvaza mu mujyi wa Kigali ibiganiro byose umaze gukora. Nta muhungu urakubwira ngo aragukunda nyine agusaye ko mukundana. Nyine bajya babimbwira ariko nyine nkabifata nk'ibiraho. Kubera iki se? Hari umukobwa duturanye wo mu gipangu yambwiraga ngo tuzane mu kiganiro ambwira ngo akunda King James. Nibibazo rero nuko waza kuba umukunda we atagukunda nicyo kibazo. Akora iki se? Waretse nibwo akirangiza arangije kaminuza ati waretse tukajyana mu kiganiro. Ubwo rero nagiye mbahamagara cyagiye amaze kubimbwira ngo mbibabwire nkumva mutari kubyumva. Ubwo rero hari ukuntu ukunda umuntu ukifata ukamushyira indabyo ukabona arazanse cyangwa se ukabona aragusuzuguye nyine mbese nkahita mbabara n'ukuri. Hari abarimo bapostinga kuri WhatsApp ngo harabura iminsi ngahe ngo sheri wawe ngo ukubeshye ngo agaragare ko ntacyo akumariye ngo ambeshya ngo kuri Saint Valentin nyine abantu bari kubwirana hagati yabo ngo itariki 14 zijyanye ne bizagaragara ko wa musheri yakubeshyaga ntacyo nakumariye. Bibaho akaguhamagara kubeshya nta gahunda afite. Ubwo rero badafite gahunda njye simbashaka n'ukuri. Ariko vava njye ntabwo ibyo nabyemera ko mu myaka si ujye kumara nk'imyaka ibiri i Kigali.
Oya numwaka umwe hamwe n'ukwezi kumwe kuko kwa mbere kurangiza. Eh. Ntago wanyumvisha ukuntu utarabona umuhungu uri seri. Ndebye unje kureba ara kuri bete. Abahungu bari seri baba hari hakaba igihe wanduwo muhura ukumva ati nge mfite n'ikibanza cyangwa se ntirukani wanyu rusizi ugasanga wenda afite imisatsi araboshye imisatsi arapfumuza amatwi mbese ukabona bidahuye nibyo ukunda. Neza nagukunda abahungu bawukimiza. Araka njye simba konda. Njyewe rero Valentine ubundi naje Kigali mvuga ngo reka mpagase ningira icyo mbona nzasubira hehe iwacu. Ntago nazanywe n'ibibiri. Si ukuvuga ko urwo rukundo rurirwa ntarubonye byanshimisha. Ariko nanone wigiye kwirirwa mu bahungu uteshwa no kwagukorera ibihumbi icumi. Niba uvuze ngo ejo nshaka kugura iki ngiki bikaza kurangira utwite ukaza gusubira iwanyu utwite wenda n'uguteye inda kwihakana. Nicyo ubundi gituma mbigendera kure cyane. Kuko umusore w'i Kigali abari uwinaha abi Kigali avuka ikibungo cyangwa savuka mu muta cyangwa savuka mu Ruhengeri ubwo rero ugasangura musuye mugiye kujya mu gakungu musanga muri ghetto ejo murabyara muraryamanye ari mutsaragiye agiye ahandi uramuhamagara ati se kunteye inda aravuze ati si njyewe usubiye iwanyu mu cyaro wenda na mama wawe nta bushobozi afite bwo kugufasha gutunga wa mwana ugasanga n'ubundi ibyo watekerezaga kugeraho ntago ubigezeho. Rero wa musore utavuga ati njyewe nyoko yarakubyaye yaraguhetse arakurera ngaya amasuku munani ngimita bicumi na fantesha eshatu na kumi utazavuga gutyo wanashaka azarorere buryo amasuku munani se nayi ni imbogo na ruyumbo bakazi gukose bazaguka amasuku na ruyumbo bazana amasuku munani bakazana amakesi ya fanta bakazana imitobe amwe n'inyana. Eh ni nyanire. Itari hejuru cyane cyangwa sitagayitse cyane. Ubwo rero musore utafite ubwo bwenge n'ukuri nushaka uzirorerera n'ukuri. None se vava uzamubwirwa niki ufite iyo gahunda? Nyine ufite gahunda yo kugushaka ntago umuyoberwa ariko ufite gahunda nayo yo kukurangaza isha kigendera ntago umuyoberwa. Burya niba umusore njyewe mba numva ku gitekerezo cyanjye ntashaka i Kigali. Kuko ushaka i Kigali wamara gushaka i Kigali ejo ubuzima bubi bukabazunguza ugasanga wa mugabo na wa mugore baragize gute baratandukanye kandi i Kigali ariko abantu bakundana ntabwo bata none se nta divorce zihari nyinshi cyane hano ako nago bapfuye ko arabakene none niki bapfase badapfuye ko arabakene mupfa ko ntakazi iyo mudapfuye gucana inyuma mupfa yuko ubuzima bwabana nishi bava uware ku mugabo wawe ngo nuko ntakaza afite cyangwa uko nuko akene ngiyewe rwose numvaga naza nka pagasa namara gupagasa nkagenda nkagi wacu mu cyaro haba hari abahungu umuhungu akasiza ikibanza kubaka inzu nk'ubu ngiye vava se nize ngo ndarira amahanga yamara gusiza ikibanza kubaka inzu nawe uri umuntu ufite icyo wagezeho uguri iyo nka ukagira yo niba ari ifumbire niba ari urutoki mutera niba ari imyumbati niba ari ibijumba ugasanga mugeze kuryanya uterambere kurusha gufata ya miliyoni imubonye ugiye Kigali ugiye kuyishwanyaguriza mu rucogocogo ejo usigarira aho ngawe ubwo rero ngiye mba numva nyine intego yanjye ari ukuvuga ngo nkunda umusore wo mu cyaro si umusore ugeze kuri heterambere kurusha gufata wa wundi ushatseho wakora ibihumbi icumi ngo mpereza njye kwisukisha ibyo se ni ibiki ese vava wowe iminsi umaze i Kigali umusore wo mu cyaro yakwemera wowe ntibagufata nk'umusore bagufata nk'umustari si ubakwa bamfata nk'umustari ariko bitavuze ko uracyagenda muri bisi ari w'Imana nyigendamo nyigenda mashira umuteto kuko tujya gukora indirimbo ku Ruyenzi noneho twajya gukora indirimbo ku Ruyenzi nkabura n'abagenzi ati uraduha amafoto atumva ko wigenje atiririmba ubwo tekereza abantu ijana bagiye bakubwira ngo ririmba abandi ngo mwifotoze uraceceka nyine ukabura ikintu uvuga ariko bisi igendamo na kwasiteri n'abangi iwacu nkayigendamo aza baba abantu ngo bari kukushinja ngo ko aho uziye mu mujyi wa Kigali ngo usigaye wirata ngo niyemera uvuga ngo ufite iminwa myiza ngo uri umukobwa mwiza ngo warahindutse oya nta wenjya mvuga ngo nabonye muri comment z'ibiganiro iminwa myiza ahubwo njya ngenda nahura n'abagabo b'abanyarwenya bakavuga ngo dore ngo vavanga uzi ukuntu afite iminwa myiza wenda ako kantu niko nzi none se ubwo n'urwenya cyane irari naba naravuze nyine ni babagabo b'abanyarwenya babahinza nyine bari aho ngaho kuko benshi simba mbazi hari ubwo banywera mu gisimenti mu nzira aba bari abafana rero umufana afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka igihe akubonye rero niba uvuze gutyo mu kiganiro ntabwo bivuze ngo ni ukwiyemera mana avuze ngo waritukuje ngo siko waje i Kigali usa umva mana ni ukubeshya ufite ibirego nk'igihumbi abantu vava mukorogwa sindayibona n'amaso yanjye ahubwo kwa kundi kububaho udahinga wenda se
utakijya kwahirira iyo nka cyangwa ngo ujye gukura ibijumbu kababona ko gacyayi wenda n'ikintu cyiza urahinduka ku Kigali si mu cyaro. Mbabarirusa neza n'ukuri kw'Imana iyo uba mu cyaro kubera ka gafiriti ntubukirya ibijumba n'ibishogoro ntubukirya ibishyimbo n'imyumbati nyine ubufata utuntu twiza kandi twiganje mw'agafiriti n'agasarade. Ubwo rero ntabwo waguma gusa kwa kundi wasaga nanone ukora ya mirimo kandi utabona n'ibyo urya. None ubwo wowe kutangiye gusa gutya ubwo umusore uri mu cyaro utabona ako gafiriti utabona gacyayi mwahuza gute? Kuvanga uzashaka kuwa ikigali umusore uri mu cyaro utabona ko gafiriti cyangwa gacyayi ubwo nawe ni umunebwe ntago azi gukora nese waba wakoze ukabura iyo firiti gute cyangwa icyo cyayi baba utabeshye ukiri mu cyaro warya gifiriti basore baba mu cyaro bafite gahunda ubusanga ari abakire afite urutoki ruva nka rugatayiri epfo atemesha ibitoki buri munsi agurisha mu cyaro iwacu ntago abaturage baho baba ku bushobozi bwo kurya ifiriti baba barya ibijumba n'imyumbati ariko nanone umusore iyo washatse uri umusore ufite iterambere ntabwo umuntu ushatse wamuburira ikiro cy'ibirayi n'ukuri cy'ifiriti. Nureze baba ubu ngubu bahehe ndavuga uracyaba ku bantu cyangwa wafashe inzu yawe? Yego ko maze umwaka n'ukwezi kose mba mu nzu yanjye nkodesha ariko ngira abandi bana tuba tubana nyine babaganga bimuhanga b'inshuti zawe cyangwa nawe mwahuriye mu mujyi wa Kigali? Inshuti zanjye da twahuriye iwacu baje mu makwe umwe n'uwo muri famiye undi ni inshuti y'uwo wo muri famiye. Amafaranga si ubu yishyura inzu yakura Eva mana njyewe nzi Kigali numvaga ntazabishobora nyitangira gukodesha numvaga ntazabishobora ubwo umuntu witwa Zekiyeri umwe wahanuriye yagwa yarambwiye ngo Imana iramubwiye ngo ninakire urufunguzo rwa geto mu izina rya Yesu ndavuga si iyo geto ni geto yahehe aranambwira ngo Imana iramutumye ngo isahane yanjye ngo uri mu mujyi wa Kigali numvaga ari ukumbeshya kuko njyewe numvaga nabasha kwikodeshereza inzu ngo mvuge ngo ndikodeshereza inzu ngo njye nishyura ukwezi kwa mbere ngo nishyure ngo n'ukwa kabiri ariko koko umukozi w'Imana yari yabiguhanuriye warabyize ubwo nagiye ko nambona umuntu wa mu bibiri igihe umumama arahamamagaye ngo fava ngo ngiye ngo kukoherereza ngo amafaranga ngo kuri Western ngo ari wari Western yo ntihune arambwira ngo nakubonye kwa Gerard Mbabazi ngo ngiye kohereza amafaranga ngo shaka umuntu ubisobanukiwe neza ampereze indangamuntu ziwe n'amazina yiwe aze kujya kuyagukuriraho ubwo numva ndishimye cyane. Akohereza ngahe? Ubwa mbere yanyohereje 150,000 abiha Emmy. Emmy promo ukora indirimbo z'abanyagatulika. Ubwa kabiri anyoherereza ibindi 100,000. Nanone ubwa gatatu anyoherereza 126,000. Ubwo ngubwo nyine nibwo nagiye kugura imikeka, ngura amasafuriya, imifuniko nyine ngura ibintu byose n'amagaze. Ubundi nyine mita ntangira kubona intangiriro z'uko ndaba i Kigali ariko nta muterankunga ufite kuba i Kigali biragoye none ubu wizeye abaterankunga gusa abaterankunga banjye twaje kuguma kuvugana bugacya bakandangira ibiraka byo gukora filime bakandangira ibiraka byo gukora muri mobikashe nyine mbivaho mita mbona akazi k'ukwezi ka 80 ari makeya nkajya mbona kandi ko gukora ku wa mbere no ku wa gatanu naho ari 80 nkajya mbona ibiganiro byinshi buri kiganiro bari bumpe 20 cyangwa 10 nyine mbese nkabasha kuyajera kuko iyo utanywa inzoga ngo ujye mu kabari wenda bwa bufaranga wakoreye ubutsindeyo uko bwaba bungana kose ubukuramo umubare baba ntabwo unywa inzoga se ntabwo njyanywa inzoga wenda nk'akanoresi kamwe gusa nakanywa ariko mu gihe runaka nabwo numva mfite isesemi ariko bava sinjya nzinduka ngo ndajya mu kabari ngo ngiye kunywa inzoga ngo ndararakira ngo zitwa za haraka ijini ngo za rikeri ntazo nonese nayo tugenda mu kobwa banyagaturika uzi ko nta baba bafite abayoga bakaduha izo mu mifure nazo ziri iwacu barazitaraga wenda ukaba wakozamo nk'agakombe ukanywa nubwo buryo bwa vava bwanjye kanoresi kamara isesemi kanoresi kamwe nagenda kugura ibirayi nk'akagura nk'akanywera ku buriri ubundi nkiryamera nakwereka umbwira ngo ndirwa mu kabari ntabwo nabivamo hari umuntu wamwemeye kubonye Nyamirambo ati munywe gake tunywerese ngiye rero tunywerese nandayishoboye
ako va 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 uzi Kigali uzi Kigali ntago ibintu by'inzoga wabyemeraga nje ibintu by'inzoga ano tanje kugivuga ngo gakye sinzi namwambiye ngo ninzangurire angurira fanta arambwa ngo ntajya sengera fanta ngurira Knowless ni wa muntu wa mbere menya nguriye Knowless nyizomye wanumvira sharire ariko nese ukomeje kuyinywa gute kandi sharire irasharira ariko uyu maze kuryo ukagarenza ku buryo nakubama ako ntarese nayo baba uragatangaza n'ubwo ntarese nayo ngo ariko uyu maze kuryo kayire nk'inyama yuri nyamuka ngo bifanta cyangwa ibintu by'ibitobe nk'umuntu rwamibe bikumerera nabe ariko uyu kagotomeye uzinduka umeze neza kamwe konyine bakazane se umwe ndazanyo ngo zabananeye ngo mujye munwa kamwe nago bakazana ntago nayo nkwa ngiye kwirwa mu biganiro kandi sinari naryo eh uve mugo ntacyo uriye nare yo mugato umwe gusa n'icyo nago ndarya saa sita nizigera ntacyo wanyweye ntakinyweye vava none se uyu munsi turi kuri Saint-Valentin wowe ibintu bya Saint-Valentin by'umunsi yakundana urabyizera nago mbyizera kuko aba hari mwababeshyana Ia ca cu sânii din dapți a casa, are cu cuvește, are cu congoza gus. Așa a kichis. Are cu cuvește, nici nu cu cunda n-a vimuri. Ie, ugorera burdia n-a cu sânii din dapți, mu fuie mu murenge, uza vi fate mu cur. Are cu n-a cu sânii din dapți, mu tarafa mu murenge, uza și dica, uza banzu jucși dica. Ei. Ia, vă gusti gusul, ana bajen. Umaze gusura abageni nka bangahe? Umva ni benshi. No, ejo bundi mu kwa gatatu mfite ikindi kirako. Cyo kujya gusohora umugeni None se buri gihe uririmba indirimbo za ku giti cyawe cyangwa hari gihe uririmba na zira za ba masamba Dirimba izanje Nese kujya uririmba zira za ba masamba nyine tumenyereye Nase subiramo se Eh zira nyine nizo tumenyere ko basorera mu mugeni reka Dirimba izanje ta Nese mu ndirimbo yawe ufite yo gusohora umugeni ni iyi Ni nyinshi Yaba kuyira ukundo Nkaka nkakahe Shimo mukunzi imani guhaye mwegera umubwire ngo nzakuba hafi mu buzima bwacu bwose nguyu muringa imani guhaye n'umuringa ugiye kwambara ku kuboko mwegera umubwire ngo nzakuba hafi mu buzima bwacu bwose wow none se kuki atari waririmbye cyaje ariko video kawe kagiye hanze nyine uri gusohora umugeni iri abakavaho ntago ngo yari yubukwe ngo ni ibintu ngo wahise utekereza zibare nyinshi ngo wari wapatanyikira kagikomeye cyane kiracyo kabaguhaya ngaho ntago cyari gikomeye cyane amafaranga yo gusohora umugeni ntago aba ari menshi kandi noneho ni wanayareka ubu umuntu ashaka 40 cyakaguha 30 agenda ukaririmba yo minota nk'icumi cyangwa 20 barayo hari ujyana wijyanira ugucurangira cyangwa iyo ushatse ujyana ugucurangira gitari cyangwa ukagenda ukaririmba bisanzwe ubu gushaka ko umusohora bya musaba ngahe yakubona ate nyina arampamagara tukavugana ewe nahoze numva ndi bugura byo numvisha utabyizereramo ubwo rero uri hehe se rurabyo umutuzo ararufite ararunzaniye ya mukobwa yitwa umutuzo narozane ndabyizera mukanya nese ururabyo se hari itegeko kuko ruba rumeze icyo dufa si ururabo fafa mutugenza ni ururabo hari genza ni ururabo hari ni here fafa singururi ururabyo ni ukuri mana yanjye Niko. Noneho nagiye mbonurwa ba postinze ruri mwiza bitanu za bitanu za bitanu. None se ashaka ko nguru ruri muri za bitanu. Eh, harimo ni ya bitanu nyine wenda. Ariko ngako ko baba umbwiza ukuri. Umunga ko urabye nkari ari muri za note za bitanu. Washidikanye ka gukunda. Ariko ubwiyemeze da. Abari mu bwiyemeze. Ariko ubwo ubwiyemeze. Iza bitanu zizinjiye mu rurabyo neza neza. Yesu we. Oya ariko ara yabakwetse ka gukunda byanyabyo. Umuntu ushya amafaranga mu rurabyo. Ariko uziko ara baba bashyizemo nk'ibumbi 250. Eh, nge ndabonaga ari nk'ijana. Nk'ibumbi 100. Oya ndavuga no kugura rurabo nari amafaranga arimo. Byose naka gift byazana. Ndabonaga urengeje 500 rukaze si 10. Rurabo? Rika rika bo ni za 30. Eh, abo ni za 30. Niko. Ndashaka kukubaza rero. Hari ibintu bimaze iminsi bivugwa muri YouTube
ibiki ngo dore dore ngo ururabo ururabo kandi wasanga urugayi vava nako na rugaya no furi murakoze cyane hari ibintu maze iminsi bivugwa muri YouTube ibibazo bya basabe na ba Clarisse kandi ngize ko nakwe ikiganiro na Clarisse bira bintu we wabyakire gute ngo byuko Clarisse karasirase oya hari umukobwa witwa Clara TV eh Clara no umukobwa se Clara cyane umutamu munyari umudamu ntago nzi biba ari Marie ndee umudamu bira bintu narabibonye bira bintu narabibonye sabe nago muzi Aguma kwa nchiganiro. Nakarara simuzi. Kana agumuzi mwa kwa nchiganiro. Sabe ni watu kwa kwa nchiganiro simbizi na agonyi mngivu kana karara simuzi. Ariko harindanga gachiro ya sabe hakawa nindanga gachiro ya karara. Kandi noneho sabe ni mbaba bagora batereta na agubatereta kumugaragaro wa batereta mngibanga. Kandi noneho karara nawe na agwayigeze asanga sabe haru rugo ya shenye. Cyangwa se na agwayigeze asanga sabe haru umugabo. Wamufatiye ku mugore we bavuga ngo sabe atereta abagore abandi hari ningo yashenye biriya bintu na amatiku ni namazimwe kuko nimba binabaho ni ibintu bikorwa n'abantu babiri ntago ari byiza kuza kubitangaza kuri social media nubwo bashwa n'abakarakaranya burya hari ibyo ukwiye kuvuga nibyo udakwiye kugira gute kuvuga hari indangagaciro ya karara hakaba n'indangagaciro yande ya sabe ku ruhande rw'abafana ba sabe bashobora kuba bakibasira karara ku ruhande babafana bakara bakavuga ati koko karara ibyo yavuze koko nibyo sabe n'umureba n'umureba bagatangira kumushinza bibaho nibi tabaho rero ikintu cyose cyabereye mu rwihisho bajye bakirekera mu rwihisho keretse ikintu cyabereye ku mugaragaro kuko numvishe ntago ari nka nabonye nabwiwe ntago ari nari mpibereye kuko naka kanya ribu iyihamagaje abantu byanze bikunze mu kintu wavuze bakubaza abagabo nibavuze ngo Sabe ni ndaye harabamubonye ari gusambana haraho yafatiwe urahazana uhaburi babifate nk'iki nk'imvugo nyandagasi ye rero igihe abantu barakaranyije hari ubwo ugira umujinyuka bawakishyiramo umuntu ariko ujye uvuga ugira hugarukira Sabe afite umugore afite abana afite sebuko afite nyirabuko afite baramubiwe niba bagiye bagakora ikiganiro Sabe ni umugabo Sabe si ikiremba Sabe ni umuntu ushobora kureba umukobwa akagira amarangamutima yo kuvuga ngo ni mwiza akagira amarangamutima yo kuba yamukoraho akagira amarangamutima yo kuba yamusoma n'ububonye Sabe yasomye umukobwa si ngombwa kujya muri tangazamakuru ngo ubivuge urumva uricecekera wabibona nk'ikosa ariko ugatuza ariko si ngombwa nguze mu itangazamakuru nguzi ko ngo Sabe ngo yahuye na runaka ngo akamusoma yamaze hari ibintu burya dukwiye kuvuga mu itangazamakuru bifite indangagaciro hari n'ibidafite iki indangagaciro ariko hari abavuga ko ibyanyu by'abastari biba bigomba kujya hanze byose ibyacu bigomba kujya hanze ariko umuntu najya kukurega akakuregera kuko wamusebeje uzaba ufite n'ibimenyetso biragaragaza cyacyaha kurusha gukwirakwiza inkuru ngo yashenye urugo niba atarigeze yitaba ribu nyiri urugo yamuhamaga ati Sabe nasanze andyamiye ku buriri nguvuga ati koko dore bamureze biragaragara utekereza ko yagiye muri iyo nzu kajya kurara yakavaye je agasubirayo wabibonye ute wabyeretse nde we waruri hehe ubwo rero ngiyewe ntago mbikunda nimba abantu bacyamiranye bagatongana bagacyurirana kwebwe abantu nta mpamvu nimwe byo kubizamo harabo njye mbona avuga ngo DJ Brian ngo ni umutinganyi ngo asambana n'abandi bagore nta mugore twigeze tubona yasezeranye nawe nta n'umugore wigeze kujya kumurega ngo DJ Brian ari kunkoresha iby'ubutinganyi uhera he umushinzi ubutinganyi nta kintu cyagaragaye ubwiwe niki ko atari amagambo bamusebya nundi rero nawe hari gihe ari amagambo bamusebya hari n'ukuntu ujya kumva ngo umukozi umubosi runaka akoresha abakozi b'abakobwa kandi ari uko amaze kuryamana nabo ibyo bintu biba byaravuzwe na bamwe mu bamukoreye ariko we ntago ububizi rero babandi bakora ha hantu bakaba bakorera wa wundi Sabe akaba bakoresha ibyo byaha kuki batagenda ngo bajye kuri ibu ngo bavuge bati uyu mugabo yaduhohoteye ese yadushambanyije yatuviyoye yaduciriyeho umwenda w'imbere tuje kumurega biraho mu magambo gusa yo gusebanya ntituzi niba ari ukuri niba ari iki ari ibinyoma gusa njyewe icyo Valentina navuga ngo ibyabereye mu mabanga mubirekere hehe mu mabanga ibibereye ku mugaragaro aba ari byo muzana ku mugaragaro hanyuma n'abashinzwe kubahana bagire gute babahane mujye mumenye indangagaciro yanyu none se vava kumaze gukorana n'aba YouTubers benshi ibiganiro
Wowe urwangano bavuga ruri mu bantu bakora kuri YouTube ugira ubona? Ah, nje nta rwangano ngira, hambere hari umumama wigeze kuntuka. Mhm. Aranuka ngo nzabwire mama hene ngo muri kemwo itoroshe. Ndababara cyane ndanamutuka nti yakagire gutya na gutya. Ah, uwo mumama ntago twari tuziranwe nta nurundi rwangano rwari ruhashe. Nabandi nabo abari uko nguko babapfuye akantu gato cyane ariko mu byukuri nta rwangano ruhari ariko vava wamututse urakaye njewe unuka igitutsi kimwe nkagutuka bitanu nagize umujinya nabandi nabo abari uko nguko babapfuye akantu gato ariko nta rundi rwangano ruhari ruvuga ngo umuntu yarampemukiye gutya yaranyiciye nta biba bihari ahubwo abara ari urwangano bagize ku kantu gato gusa kandi rero ntabwo ari byiza umuntu usenga tukana biriya bitutsi byose None se umuntu usenga bikuyeho ko atagira kamere umuntu usenga nawe agira kamere y'umuntu umuntu yasenga atsinda kamere hoya kamere y'uburakari kuba ikurimo kandi giye iyo kigeze bikaba ngombwa yigaragaza aho ukaza kwigaya nyuma ako burebe guhamagara yabagamagara kuri libore ubigenze ute baramamagaye eh baragomagaye baramamagaye mu gitondo barambira ngo turagushaka hari mu gitondo nka saa 2 nari ngiye kujya kuri banke baramamagara bati vava turagushaka hano kuri libu igikondo noneho ndamubaza none sinzane n'imyenda kuko nari mbizi abantu b'abashuti banjye bose baramaze iminsi bambwira vava mwihore na mama nike hamwe n'umubyeyi wo mu Bugesera bita Sarongo bose bangira inama zo kumubuza ndavuga ni ngiye naramututse ni kubera ko umujinya nari mfite niba mamagara nzitaba ngiye mbisobanure yarambanje sinamubanjije ubwo baramamagaye bamaze kumpamagara barambwira ati turagushaka kuko nari mbyiteguye ninzaye n'imyenda se arambwira ngo imyenda uyijyane he nise umuyobozi yaguhamagaye kandi muri ribu bagufunze ubu ndajya nambara iki noneho ati vava rero ibyo bintu by'imikino ubinkureho ati ngwino hano tukubwire nibyo tukubaza ntabwo umuntu uri bugufunge None ho mita njya kuri telefone mvugana n'uwo mukobwa Olive. Ndamubwira oya uwo nguwo tubana ujyuza kuba mu rugo igihe ari gukora inawe. Ndabwira se ko bamamagaye ngo ninze kuri ribu ubu ngende cyangwa tukuri igihwane wagiye Uganda cyangwa ukora n'ahantu ujya umuntu baramuhamagara ngo naze kuri ribu akijyana we. Ati keretse bamfashe nge sinakigemura. Noneho ubwo tumaze kuvugana nawe ndongera mpamagara mama mama nawe ati rero barabinyeretse ati wowe iki gihugu cyanyu cyarababyaye nta muntu wishe nta n'uwo wakuye mu ijisho ati ugende nibagufunga nzabaza uwitwa Samugakira aho ufungiye nkuzanira ibijumba n'ibishyimbo nzakugemurira ariko ibintu byo kujya Uganda ahantu utazi nari mfite umukobwa tuvugana ukora ibintu byivuga butumwa sinzana bano kuvugana gusa ngo nzaza ubwo nari kugenda ngo muguyeho se wakoze ati cyatuma ujya kurara rubunda ati kandi n'abapolisi bari kuza kukureba batwaye amapingu ubwo bagutumije ati ni ukugira ngo wenda bazabahuze hanyuma bababaza icyo mupfaniye nabonye umupolisi nagumye kuyivugiraho nyivuye ngo urabizi vava ngo ubu ngiye kuza kukureba ngo mbwira ahantu uri ngo nze nkurebe nkavuga ngo tuba ku cyamitsingi hejuru y'umuhanda ujya ku mushumba mwiza ni Kanombe ati ngiye kuza mu minota ingahe yarambwiye ngo ageze Hilltop ndababwira ni komeza gatoya ugera imbere mu cyapa nanjye ndahita amanuka ku masikariye duhure mama cya gipangu cya ruriba kiba hejuru nasanze yaje ameze nka asa na wa musore ukora kuri televiziyo ya docoyise umwo discrem umwe wakoraga kuri docoyise barasa mbona yaje mba makote ni inzobe nyine ni umusore mwiza w'umusirimu arambona akajya aseka hari hari umukobwa bari kumwe aravuga ngo none se ngo uyu musitari wacu ngo muje ngo kumureba uwo mukobwa aravuga nyine uwo mugabo aravuga ngo yigo ngo vava ngo genda hara ngo mu modoka mbona si yari ibu mbona na mupolisi urimo mbona nta mapingu ndavuga nonore ubwo abasezeranye na mukobwa yinjira mu modoka turagenda terero vava tugiye kuganirira hehe kuri ofisi ati kandi ntugire ubwoba ngo uhagire n'abanyamakuru baguhamagara ngo ubabwire ngo ugiye muri ribu bataza kwandika inkuru ngo twagufunze ni uku kuganiriza gusa ugahita usubira muri gahunda zawe
turagiye tugezeyo ati tugende muri office ngeze muri office nsanga abantu ariko nari maze iminsi ndota mbona umuntu ari kuri machine akajyandika ngo papa yandika nyine vuba vuba kuri machine nka murota nkabona n'umuntu w'umugabo ariko nkabona ngo uruhande rumwambaye kanzu yera nkabona ngo n'umunyamahoro nyine nkabibona gutyo nkayoberwa icyo bisobanuye ubwo abafashe machine yiwe babandi bari kwandika kuri machine barambira ngo vuva ngo uradusuye ngo ririmba dore imbogo ndavugana ubwo batari kumfata nk'umunyabyaha ni nta kibazo urabaririmbira ariko baramamaga nyine numva ngize mwakoba ubwo banyeretseho nicara nicara aragumya arazenguruka sizi byo yararimwo araja kure ya mashini agiye ku rugendo agiye kushaka bya bitutsi amaze kujya ku rugendo abishyizemo amaze kubishyiramo arambwira ati rero iki nicyo naguhamagariye mwebwe muragenda mugakora indirimbo ngamara gukora indirimbo mugakora indirimbo z'amatora abayobozi bakazireba bakabafana uko bari bazandirimbo niko bareba n'ibi biganire none mugiye gutongana ati twebwe hamwitegeko rya leta mu bitabo bya leta gutukanira mu ruhame hari amategeko abihanira ntago dufunga gusa tugira n'abantu inama ati ibigaragara byo yaragushomboje wenda nawe ugira umujinya ntituri bugufunga uyu munsi turakubabarira ariko gutukana kuriya mu ruhame ntago byemewe ati hari umuyobozi mukuru ari mu nama ari we nyirizina bavuze ngo tuguhamagaze arakuganiriza nawe ariko ibyo ari bukuganiriza nibyo nanjye mubwiye ubwo umuyobozi ndamutegereza bavuye mu nama ntumaho ni ku yari ari ku marembo abanza bahazi hari etaje ibanza yo ku marembo tumusanga hejuru arambira ati niko vava sorry wijyanye nta muntu mwajyanye guherekeje baraje kumfata ahubwo baje kunora n'imodoka singubwiye yuko baje kunora ku cyapa ati vava ati ni wowe ati watutsura mugore ngo azajye ndabwira nyina he namumurike mu nyo ni kandi ari we wabintutse yumva none ibyo namututse mbese ni we wavuze ibiremereye kurusha njyewe ibyo namututse aravuga ati rero uwo mugizi narye muhurira hehe atukanira kuri showbiz nagerayo nanjye nkatukanirayo ati rero uriya mudamu umwihore ntiwongere guterana amagambo nawe ati twebwe si uko turera nta nubwo dushaka urubyiruko rumeze gutya rutagira umuco ati nakutumyeho nzi yuko abayobozi benshi bareba ibiganiro wakoze batazasubira kubona abayobozi bareba ibiganiro by'ibitutsi ubwo n'abantu bo hanze bose baramamagaraga bakanuka ati uyu munsi ntituri bugufunga ariko uzongera gutukana uzabusa nko gukomanga ku muryango wa gereza tuzagufunga kandi nuko ati rero mfite akazi kenshi ntituri butindane ni icyo ngicyo nakubwiraga turagukunda mukobwa wacu ati ntugire ikibazo ati humura icyo tudashaka ni icyo ngicyo ubwo we baramperekeza bangeza mu marembo bangeza mu marembo dusezeranaho nega moto turatahanza ari uko tugize gute bakugejeje muri ribu umva gumeze gute bangishije muri ribu nyine urumva we akimara kumbona ubwa mbere yatangiye kumbwira ngo humura ntugire ubwoba urumva ko nyine nagezeho numva yuko ari ukunganiriza kuko niko yari yambwiye nyine wumva nta kintu yambwiye ati ni uku kuganiriza gusa kandi ntihagire abanyamakuru ubwira ko waje hano kugira ngo batandike inkuru zitariho zitanabaye ariko narabakunze cyane nubwo babikoze ku itegeko ryabo njye narabakunze burya umuntu nakugira inama agafata umwanya wo kukugira inama wa muntu uzamufate nk'umuvandimwe cyangwa umufate nk'umubyeyi kuko umuntu wese ukugira inama abagukunda adashaka kunyura abantu bazi ko ribi funga gusa nabo barambwira ati twe ntago dufunga gusa ahubwo tugira n'abantu iki inama ubwo rero njyewe narabakunze cyane hari ubwo bavuga ngo leta ni umubyeyi nko mu ndirimbo zimwe dukora cyangwa se n'imivugo ati leta ni umubyeyi kubaza leta ni umubyeyi ite leta iba umubyeyi gute ariko leta ni umubyeyi mbese baravuga ati ibi si byo ibi ni byiza biratugeza ku iterambere gutukana turatukana sinzi n'uwo navuyeho mu gitondo cyaho arangije arampamagara ati niko wakizibaho we kizibaho ni wowe ubwo rero ubwo rero buri munsi turatukana ahubwo bityo bankani mu ruhame rwo gukwirakwiza iki bya bitutsi bitari byiza no gutukanaho ntiwambwira ngo ntago umuntu atukana n'umubyeyi abwira umwana ati se wagihonewe ko utagize gutya na gutya baba biba bitutsi babikuye hehe niba narumiwe harya wari umututsi ngo iki njyewe unuka igitutsi kimwe narangiza nkagira umujinya nkavuga nti tuntu nakakubitwa n'inkuba nawe uzagenda umumurikemo akagira gutya na gutya
Nyamara wasanga mu bintu biri gutuma utabona umusore mukundana. Nibyo bintu nabiragiye babyandika ahubwo barabyeraho message ngo uva namugabo ngubonye ngo ibiki nibiki Yesu uburengezi ndomirwa we. Ntago wagize ubwasa nyine kugiye kugwa kwikiga. Ntago nagira ubwoba kuko uyu umuntu agukunda ntago yita kubyo wowe wavuze. Ahubwo yita kubyo wa wundi yavuze ahubwo akana gushyigikira. Ari abantu benshi baba hanze babashuti banje bakora mu bigendanye n'ubucamanza bambwiraga kungurira umwavoka bati nakurikirane kiriya kibazo cyo kukubwira ngo ubwire umubyeyi wawe ahene iryo niryo dushaka ko iryo jambo niyo iyo ngingo niyo dushaka ko bakurikira nabwo ase urajya kugura umwavoka 300,000 wabinyihere nkabyigurira nka wowe ari amazimwe y'abagore ari ugejeje nka zinga yivava mva ntazo ara amazimwe y'abagore urabona tuzajya kwirirwa tubwira abantu babagabo ngo nimujye kwirirwa muburana amazimwe y'abagore abantu babagabo biruko baburana amazimwe y'abagore ati muri kebe muri banyina n'icyo nyihorere nuko iyo rero uzatunyihere nyigurira inka je ubwo rero babandi babari inshuti zawe no wa musore yagutereta byanze bikunze iwe yita kucyo yagututse ntago yita kubyo wowe wavuze kuko abari inshuti yawe ese bava kuki iyo bakubwe nkuko ibintu by'amafaranga uvuga kugura inka kuki utavuga kugura ingurube kandi zororoka oya ntago turaba divi ntago dukunda ingurube eh muri abadivi harya ubwo abadivi bazira n'ingurube eh ntago bazikunda nzi ko ari abasilamu bazira n'abadivi nuko mwe muzihora iki ntago dukunda ingurube kubera ko mu mahame yacu y'itorero ryacu ntago zemewe nyine nuko iki zitemewe mu itorero nyine amahame y'idini ryacu ariko buri dini rigira impamvu ryanga ikintu niba ari inzoga bakavuga ati inzoga vino ni umukobanyi nyine na biriya bigurube nabyo ngo niba ngo hari umwuka mubi ngo babiroshyemo numva sinza amakuru mabi numva ku eh zazindi Yesu ya yakuriyemo myuka mu muntu akazishye akayishyira mu nguru ngo yingowe heze ntizaguye mu nyanja zose zigapfa shase mbizi nyine ubwo wenda bahise bazanga icyo gihe ntago susoma bibiliya ndayisoma ariko urumva icyo gihe bahise bazanga zose turimo turagana ku musozo vava wambwiye ko ufite izindi gahunda nyinshi umaze gukorana n'abahungu benshi ibiganiro ba YouTube ba Nzovu ba Kanyombya ba Yaka bibaye ngombwa ko ushaka umuntu umwe wo mu YouTube wo ukora ibiganiro kuri YouTube washaka nde muri bariya ntabwo nzashaka mu ba YouTube ndavuga bibaye ngombwa kavuga ati vava nta yandi mahitamo ufite ni hagati ya Yaka na Nzovu Nzovu ariko umenye ko afite umugore hari afite umugore muko nyine afite umugore mwiza cyane bafitanye abana bane yaramutaye ubo bana n'uwitwa mama Queen hehe hakurya iriya mu nganda ngo imasoro eh yataye umugore we baratandukanye none babana n'undi witwa Queen mama Queen mama Queen se niwe muko nyine ajya mama Queen ajya kwa ibiganiro nawe oya w'umuko nyine n'uwo babyaranye none wibana na mama Queen eh uretse kugita mugira inama nk'inshuti yawe njya mugira inama yo kugarura mama Sando akamama ngo tuvugane mama Sandi akambwira ngo sinzongera kubana nawe kandi na Nzovu nawe bura Nzovu mukunda kubishana umunyamahoro nta rugo magira akambwira ati ngiye umuntu w'umugore undaza mu bana ngiye sinzasubirayo amuraza mu bana gute se ngo aramubwira ngo najye ndararane n'abana ngo ntashaka kurarana nawe ngo agiye kundango za Sodoma ngo nta mushaka ngo najye ndarare mu bana ati rero njyewe ntabwo ngenda umugozi w'abana njyewe sinshobora kurarana n'abana njye nzagenda kwa mama Queen uzaba tubwire rimwe mama Sandi yarabikoze ibyo bintu ikiganiro na mama Queen mama Sandi ibintu yarabimukoze kuko kwamuranya n'abana mama Sando naramuhamagaye ntabwo yambwiye yuko yamuraje mu bana we ariko yarambwiye ati njyewe nariyakiriye ati uwo mugabo arasinda kandi uwo mugabo atereta abagore benshi ati uwo mugabo njye sinkikene kubana nawe ngo yagiye no mu nda ya za Sodoma ubwo ntiyarwaye sida ariko naramubwiye nti ujye woherereza umwana amafaranga uboreza amafaranga y'amakayi uboreza amafaranga y'ishuri arayohereza ariko masando we nyine ngo ni umunyamasengesho ubwo urumva ntazongera kubana nawe ariko mama Queen niwe barakundanye bimeze neza baza no gukorana ibiganiro uzabatumire ahubwo ubu bashobora kuza kuzana nibazana ubasaba ikiganiro hari umuterankunga wo hanze utwa mugisha imana uwo mugisha aravuze ati umunsi nzumva ko wakoze ubukwe nzaguha imodoka nzaguha imodoka mugende mu Nzovu ariko nta gahunda bafite nese mama Queen nta wundi mugabo agira ariko waretse nkagushingira depo ya sima ko nzajya kugurisha inyanza wowe ukareka nkagutereta nti si iyo depo ya sima yizane
Agiye akagurisha akayizana wamwemera. Agurisha ese ni he azajya kugurisha murungwa ni mu burukari ngo nyanza ngo kwa musinga. Eh ni wawo. Ari gutera urwenya ngira ibiganiro by'amafuti. Uramuzi. Niko mama kwiri nta wundi mugaba afite. Mama kwiri nta wundi mugaba afite mama kwiri ni wa hafi wacu yongi wazanyaruguri ku gikongoro. Ubwo nyine nawe ni umuntu uraho nawe w'umutera rwenya. Ejo twirwanye mu biganiro n'ubu nibaza kuza kuzana uze kukibakoresha baragusetsa wumirwe. Mama kwiri ati njyaka kagabo ndagakunda nubwo aragakene. Ati na amafaranga gafite ati sinagakundiye amafaranga yako. Atari kwa kakagabo na akanyamahora atari kwa gakunda abagore kubi. Mama Queen arabizi. Mama Queen rakadusetsa nyine gutyo. Mama Queen yari yakiri. Ambere aha ngo baherutse kurwana. Mhm. Ngo agakubita urushyi nyine ngo karifata neza ngo kifata bupatoro. Ngo kaje kumureba Mama Queen arakomanze ngo aramwihoreye ngo agiye kumutura nyinjo ngo nyeme imyenda ngo aryamana n'umuturanyi. No Mama Queen ngo akinguye ngo kubitana nako gakenye isume kagiye muri toya ati waka funo muheto ngo bamutsinda gyurushye rwiza rwiza ubwo kugira ngo asubire yajyanye amagazi ya ngahe ngo atatu ndi wajyanye amakazi ubwo barabimbira nkaseka iyo bahuye na manipulere abantu baramaza atari ko wagize umujinya nawe uramukubita ati sibyo ati nararakaye ati tekereza umugabo ari mu baturanye ari gusambara arasohotse akenye isume murakubitanye ati wowe ntiwamukubita akoze koko yarabikoze yarabikoze nyine twebwe ajya gusambana mu gipangu yatubwe ko yamushyiriye ngo amakureta ya mitsingi sise mitsingi n'iziki ngo yawe ngo niza namukuriye yanga kutubwira ikintu cyatumye yica icyo kiro ngo nizamugore ngo ajya zicuruza muza kubimenya ubwenge noneho Mama Queen aje mu biganiro ariko atubwira ko ngo yamukubise urushyi tumaze se yagukubita iki ngo agira amahane Mama Queen ngo ariko ndamukunda ngo ariko agira amahane none se yagukubita iki yanga kutubwira ikintu Kumi wakubitanye sote mu nzu y'umutura. Basote mu baturanye we. Yambaye isume. Ako nzovu ni umunyamabara. Araza kuza gukora ibiganiro aha ngaha. Uza kumubwira uti ntago. Aza kubimubaza n'umwe kamyesha. Ntago akubesha. No, kwa nyine. Bava. Karame. Ubu se. Ubu uteganya kuzasubira mu cyaro ryari? Mu cyaro ejo bundi ku 14 nagiye mu bukwe no kuri 28 nzasubira mu bukwe bw'abaturanyi no kuri 28 z'ukwa gatatu nabwo nzasubira mparangayo. Ngayo nguko ubwo ntabwo nari nzi ko utuye muri za Remera rwose. Ye niho ntuye amamaze nk'umwaka n'ukwezi kumwe. Umwaka wose uraho amaze? Hariya hejuru. Nagize abantu beza tubana umusaza nyiri ibyo bipangu arahaba. N'umugore wiwe nyine mbese ni abantu beza b'ababyeyi nabo ngira n'abaturanyi bosi wa wundi wa junior bafite Gaive TV mbese nabo turakundana niba abantu tubana bagateka amasombe bakanyohereza abativa batabwije ntagira amakara ateka kuri gaze gusa bagateka amasombe bakanyohereza mu masorori nk'ujye muri umubyeyi wabyaye mbese nyine nabagiriye w'umugisha kubi mba numva ntatandukana nabo neza kwavuze ngo nubona amafaranga uzasubira mu cyaro wowe ntabwo uba ukeneye kuba landlord nawe ukubaka ugakodesha kubaka i Kigali birahenze cyane cyane ariko bariye irani gakondo yabo muzehe ni hariya yavukiye hari Remera na ni hiwabo nyine ntago ari ukuvuga ngo baba baje baguze ni kuri gakondo yabo nuko ufite nk'amafaranga angahe kuri konti maze iminsi i Kigali mu mwaka nta mafaranga baragukunda barayaguha iyo ari menshi aba ari ibihumbi 100 ntayo ngira ubitsa muyihe banki nguriza ihene ngura inka nuko umaze kugura inka zingahe nari maze kugura ebyiri eshatu njye ndamura n'ibibazo imwe irarwara hari indwara z'inka irapfa nuko ariko imana izajya imfasha izajya inshumbusha none se ubundi uri kuzitaho ngira abashumba nzishyira ndagenda nkaziragiza hafi yo mu rugo nkagira abashumba kuko mama ntiyazishobora ahubwo we abafite ihene wakubiye nizo ni nyinshi ubu ngubu ihene zese ko zidahenda ihene ya 60 aba ari uruhene rwiza ntabwo zihenda wazazigushe se ukagura ikibanza i Kigali yego ko mama ko se ikibanza i Kigali kigura miliyoni zingahe
Hariya zahe? Za miliyoni 5, za miliyoni 7, miliyoni 15, hari n'ibya miliyoni 80 so kwazikura hewe. Bavuze ko arabantu bazikura umukire cyane buriye. Aha, abo bantu baba bari ku nsorere byiza. Hamagarira nzovu mubaza hano. Nana wakuruyenzi ho ibibanza byawe Yesu we. Warabajije? Narabashije. Bawugiye ngahe? Miliyoni 80. Oya, kuruyenzi nta kibanza cyane. Ariko nyine ni kinini hangana nkaha. Na hantu hajya mu inzu nini ya kadasteri hagasigara nyine wenda nakandi gaparaseri ko guhingamo cyangwa ko kubakamwa amanex. Ni hanini cyane kandi ni hafi y'umuhanda. Ako burawa umunsi nkuzayizuba kavava. Simbeze da. Urumba urumukozi cyane ntabwo. Njye mbitekereza ibyo ngibyo biba biri hejuru cyane. Amagara nzovu mubaza niba yambeshe niba ari buze. Kanze muhamagaje. Ahita ahita kwita Sheri numirwe mu Kigali. Nako ajya nyita Sheri azi ko nta mudi yanjye. Kandi baba. Kera uzi abantu babonaga witonda ariko naje gusanga uri umunyamafuti. Ariko uzi ukuntu nzovu ari umunyamafuti? Agira amafuti menshi. Ubwo amweretsi wawe ni ukujya aza ninjoro akaza kugutesha umutwe. Ntagazi wawe se ubu? Ntahazi. N'ukuntu mba mbona muhorana? Sinahamwereka njyewe. Eza mugani baba. Ahamenye ugiye kumva nka saa tanu. Nka saa tanu z'ijoro ukabona kuguye ati. Araza nyine. Ati nabuze aho ndara. Ntabwo namukingurira. Akarara hanze ari umuntu muhorana. Kano kakagabo se katashaka umugore kaba kari mu biki. Eze ko wamwanze kandi ashaka gushingira depo ya sima. Ngo depo ya sima we. Imifuka 600. Ubwo ari miliyoni 6. Oy, imifuka 600. Mama bapa muri hehe? Naje ngiye rugo mu motari nyine unumva so yifashe. Hayo turi mu kiganiro. Nyine njye nagikoze wowe urakorana na nzovu genda utege bose ari hano ari kumva mumpereze mama papa waheze hese yaduhamagaye mu kiganiro si wowe kujya utamwitabye kandi wabuze gahunda dufite Nese nzovu mwavuganye? Mwavuganye nyine nawe yabahamagaye. Ko mbona vava yakwanditseho ngo ni nyina w'abapambe kandi witwa mama w'abapambe. Ntabwo nzi kwandika neza n'ukuri. Oye nyina w'abapambe ni byo. Sinagarukiye mu wa kangahe? Wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa kane. None ubu urahagera ryari? Fata akamoto rero. Yewe ga. Hey. Nyine se uko na phone nakuwa muvugana. Eh simbuka kabisa. Ubundi se wamamagaje za kugikora bagiye kugenda muzi. Ii araje ahita guhamagara kuko arantimu ramuzi agiye kugenda. Agiye kugenda. Agira gahunda nk'igihumbi. Ariko ntaza abagabo ziba zirimo. Umubiri uratera. Ntabwo utera sha. Yewe gawe. Iteka ryose iyo turi kumwe nge ndabaza. Reka nkukupe rero ngo uhamagaze iyanjye uyibone. Baba bashaka bo ngo bagume banasinde nkitahira. Ba mapampe se bora barasinda cyane. Ngo iki ba mapampe? Bava arimo arambwira ngo ukuntu usinda cyane. Ye. Umuzi gica mapampe. Nego. None se aho ngaho wambwira guri bujye nti muri bujyane na banzu. Ntago tujyana. Ah. Wowe urijyana. Yee. Rero wari wishyize mu bwinshi. Kanongere mama ka. Muri benshi. Kanongere. Ee tugira abandi dukorana abatari bo. Ubwo rero vava kadusoreze hano ushimire ku mwanya waduhaye. Nta kantu se wa kinama wasigira abakobwa kuri Sevarant. Inama nabasigira bari abahungu bose babazanira indabyo ucunge ko atari ukukubwira ngo muryamane gusa ujye ubanza ugenzure ejo utazaririra mu myotsi mugani wa yandirimbo kuko hari igihe akuzanira urwo rurabyo afite ikindi kintu agushakaho mbese nta bimurimo tu nta karirimbo gashyashya se ufite wadukubitaho agace gato sha indirimbo nshyashya mfite n'iz'amatora nizo turi gukora hari ikibazo se igakubitaho akamatora nzambara urugori maze nari intambwe
imbere y'abanyarwanda shimenyiri mihigo myiza yageze mu Rwanda ashimwe nyiri mihigo myiza Paul Kagame yageze ku banyarwanda imihanda myiza n'umuriro byatugezeho amashuri meza n'ibitaro byatugezeho banyogokuru n'abasogokuru babonye ingoboka giri nka munyarwanda turamushimira ashimwe nyiri imihigo myiza Paul Kagame yageze ku banyarwanda aha urakoze cyane vava imana iguhe umugisha kandi abantu bajye nyine bagutamo uri umuntu w'umwana mwiza kabisa bajye bagutamo bakore na subscribe kuri Baba TV show vava bakore iki subscribe eh numva gatari kuvuze Baba TV show yego bagende bakore subscribe baguteze imbere rwose ufite subscribe azibangahe yes wa ni beshe kubera ko ngiye ngiye kugira ngiye kubona icyo ndi kubura ni pin Wangije kuba monetize utegeje pin ubwejo bundi bazaba amafaranga ari kwinjira nta wamenye ushyiraho iki indirimbo nzajya nshyiraho n'ibiganiro bagendera bakore subscribe baguteza imbere rwose kandi Imana iguhe umugisha wakoze cyane